ibyapa ndanga ubundi ibyapa ndanga byo bibiri yo kumenyesha abagendera mu nzira nyabagendwa icyerekezo baganamo nuko ngo ibi byapa ndanga byo ibyapa ndanga nabyo bishingwa iburyo bw'umuhanda kuko twabonye ko abayobozi b'ibinyabiziga bakurikiza ibyapa bishinze iburyo bw'umuhanda ni ukuvuga ngo n'ibyapa ndanga rero nabyo bishinze iburyo iburyo bw'umuhanda noneho ibyapa ndanga bibiri yo kumenyesha icyerekezo icyerekezo abagenzi bireba baganamo imibiri yo kuyobora no gusobanurira abagendera mu nzira nyabagendwa niba ugiye kugana mu cyerekezo runaka nuvuga ngo ibi byapa ndanga nibyo bigaragaza icyerekezo abagenzi baganamo nuvuga ngo rero kuyobora no gusobanurira abagendera mu nzira nyabagendwa okay no ibi byapa biranga ibyapa biranga ubundi bimeze nk'urukiramende bimeze nk'urukiramende bigira ibyinshi bigira ubuso bw'ubururu none ikirango kiba ari umweru nuvuga ngo ibimeze nk'urukiramende habariho n'imeze nka kari kundi tuvuga ko bimeze nk'urukiramende noneho bikagira ubuso bw'ubururu ikirango kikaza ari umweru cyangwa kiza ari umweru noneho tugiye kureba ibi byapa ndanga icya ibyapa bijya bibazwa cyane icya mbere icyapa cyerekana iki cyapa ibyapa ndanga byerekana amategeko yo kugendera mu muhanda urombereje umuhanda urombereje ibisate byinshi iki cyapa barabaza ngo kirangwa n'amabara asa gute ni ukuvuga ngo amabara kiranga ubuso bari umweru none ubuso bari ubururu ikirango umweru ni ukuvuga ngo ni icyapa cyerekana icyapa cyerekana kugendera mu muhanda urombereje ariko ufite ibisate byinshi ni ukuvuga ngo kirangwa n'amabara y'umweru n'ubururu cyangwa se ubururu n'umweru genda mu muhanda urombereje ibisate byinshi twagiye icya kabiri icyapa cyerekana icumbi ry'urubyiruko icumbi ry'urubyiruko ubuso buba ari ubururu noneho ikirango kikaza ari umweru ubuso ni ubururu ikirango ni umweru ikindi tugiye kureba ikibanza cy'ingando ikibanza cy'ingando ubuso ni ubururu n'ubundi ikirango ni umweru iyo babaza rero ngo kirangwa n'amabara akurikira dusubiza ubururu n'umweru ubururu n'umweru ariko noneho hano kuri ibi byapa mugomba kwitonda impamvu tugomba kwitonda ni iyihe ni uko ibi byapa biranga biba bishinze iburyo bw'umuhanda babishyiriye iburyo bw'umuhanda urabona ko amabara yabyo asa n'ibyapa bitegeka kuko twabonye ko ibyapa bitegeka ubuso buba ari ubururu ariko ikirango ari umweru niba ibyapa ndangana urukiramende ubuso bw'ubururu noneho ikirango kikaza ari iki ari umweru ikirango cyiza ari umweru noneho ibi byapa ndanga bazatubaza icyapa cyerekana ko mu ntangiriro giteye inzira idakomeza giteye gite iki cyapa kiba gikoze nk'urukiramende noneho mu buso ari ubururu no ikirango ni umutuku n'umweru mu ntangiriro idakomeza ikirango ni umutuku n'umweru icyapa cyerekana ko intangiriro giteye idakomeza ikirango kiba ari umutuku n'iki ni umweru ni ukuvuga ngo iki cyapa tubonye kivuga mu ntangiriro giteye ko inzira idakomeza tubonye ko ikirango kiba ari umutuku n'umweru umutuku n'umweru noneho rero twibuke umuhanda urombereje ariko ufite ibisate byinshi kirangwa n'amabara asa gute ni ukuvuga ngo amabara ni ubururu n'umweru noneho tugiye kureba icyapa kivuga ko habura metero 500 tugire ku icumbi ry'urubyiruko ku kibanza cy'ingando ibyapa by'inyongera byerekana icumbi ry'urubyiruko ibyapa by'inyongera byerekana ikibanza cy'ingando ibyapa by'inyongera ubwo ni muri bya byapa ndanga ariko by'inyongera ni ukuvuga ngo umuzenguruko uba wirabura mu buso bw'umweru ikirango ari umukara ni ukuvuga ngo niba tubaza ngo icyapa cy'inyongera cyerekana ikibanza cy'ingando icyapa cy'inyongera cyerekana icumbi ry'urubyiruko icyapa cy'inyongera mu yandi magambo ibyapa by'inyongera birangwa n'amabara ameze gute ni ukuvuga ngo umuzenguruko wirabura bivuze ngo aba ari umukara ubuso ari umweru ubuso ari umweru ubona uvuga ngo birangwa n'amabara y'umukara umweru n'ubururu ubundi niba tubaza ibyapa by'inyongera birangwa n'amabara gute kuko ni bya byapa ndanga bivuga ngo ibyapa by'inyongera birangwa n'amabara y'umweru ubururu n'umukara
umweru ubururu n'umukara icyapa cy'inyongera cyerekana ikibanza cy'ingando icyapa cy'inyongera cyerekana icumbi ry'urubyiruko ibyapa by'inyongera niba ngo biriya byapa by'inyongera ngo ni ibyapa ndanga birangwa n'amabara asa gute birangwa n'amabara y'ubururu umweru n'ikinumu n'umukara inyamara icyapa kiva ko mu ntangiriro giteye idakomeza ikirango kiba ari umutuku n'umweru icyapa cyerekana umuhanda urombereje ariko ibisate byinshi nango icyapa cyerekana kugendera mu muhanda urombereje w'ibisate byinshi icyapa kirangwa n'amabara asa gute ni uko babibaza birangwa n'amabara y'umweru n'iki n'ubururu noneho niba tubaza icyapa cyerekana icumbi ry'urubyiruko noneho ntabwo ari ikinyongera noneho n'icyapa cyerekana icumbi ry'urubyiruko ni uvuga ngo tuzavuga ko kirangwa n'amabara asa gute kirangwa n'amabara umweru ubururu n'umukara niba tubaza icyapa ibyapa cyerekana ikibanza cy'ingando icyapa cyerekana ikibanza cy'ingando nacyo kirangwa n'amabara y'umweru ubururu n'umukara noneho niba tubaje ku cyapa kuri ibi byapa ndanga kuri ibi byapa ndanga bakatubaza ngo bibereho kumenyesha iki nuvuga ngo ibi byapa ndanga bimenyesha iki cyangwa se bibereho iki ku cyo kiri mu muhanda bibereho kuyobora no gusobanurira abagendera mu nzira nyabagendwa kuyobora no gusobanurira abagendera mu nzira nyabagendwa noneho icyapa ndanga cyerekana ko mu nzira giteyeho mu ntangiriro yacyo idakomeza icyo cyapa kirangwa n'ikirango cy'umutuku n'umweru yego noneho twibukiranye ibyapa twabonye ko ku muhanda hashingwa ibyapa bitanu bya byapa bitanu bishingwa ku muhanda hari ibyapa biburira hakaza ibyo gutambuka mbere hakaza ibyapa bibuza n'ibitegeka noneho nyuma hakaza ibyapa ndanga tubonye ko bibereho kuyobora no gusobanurira abagendera mu nzira nyabagendwa ngo ibi byapa ndanga nabyo nk'ibindi byose babishinga iburyo bw'umuhanda biba bishinze iburyo bw'iki iburyo bw'umuhanda noneho ubushize ngira ngo twabonye ibibazo bikunda kubazwa cyane ku byapa biburira ibyapa byo gutambuka mbere ibyapa bibuza ndetse no ku byapa bitegeka noneho ku byapa ndanga ibi tubonye nibyo bikunze kubazwa cyane mu kizamini noneho wagira ikibazo cyangwa se igitekerezo cyangwa se icyo yifuza kutugenzaho yakandika muri komenti ariko mbere yo kwandika komenti wabanza ugakora subscribe kugira ngo werekane ko unadukurikiye kandi like nayo ni sawa ibikenewe noneho hasigaye ukurikirane inkuru zacu za buri munsi kuko ikiza igihe cyo gukora ikizamini murabizi ko byegereje ni ukuri ni muba maso buri wese aho azakorera tuzaba turi kumwe azajya tubaza nimero zanjye ntabwo zanditse ariko reka ntange za tigo ni 0-7-9-6-5 ubwo ni uvuga ngo tuzaganira na mwarimu kerema tumenye uburyo twajya tubafasha ndetse na bagenzi banjye dukorana mu itsinda twigisha twese turabarimo amategeko y'umuhanda uretse ko kuri iyi ngingo yo kwigisha onirayini cyangwa se ku YouTube ni uvuga ngo ni ngewe babihaye muri isezo ya mbere isezo ya kabiri ngo muzaba muri kumwe na mwarimu kirema ariko muri intuze ya mbere igazeti yose aba turi kwigana ubu ni ngewe nzaba ndi kumwe namwe kugeza irangiye so bivuze ngo rero tuzavugana nabo turebe uburyo twajya dukora ku buryo nibura ariko ku ikubitiro ndumva abantu b'irusizi tuzabafasha abantu b'i Kigali tuzabafasha ahangaha muri iyi minsi bazaba bafunguye tuzafasha abantu ba Kayonza na Rwamagana abo tuzabafasha muri iki gihe tuzaba dufunguye bwa mbere ndumva ni utwo turere twashyize ku murongo ni uturere two mu mujyi wa Kigali mu burengerazuba ni Rusizi yonyine mu burasirazuba ni Kayonza na Rwamagana ngabo bantu tuzafasha ku ikubitiro mu by'ukuri ahubwo nimushyiremo agabaraga muzasohoka mu kizamini mutubaza ati byagenze gute bimeze gute mbere yo kwinjira tuzaba twabanje kubasobanurira nzi neza ko muzasohoka mudufelisita ahubwo ku bantu banywa agacupa nkanjye ubwo ndumva tuzatumeze neza ku munsi w'ikizamini mwe mushyire imbaraga gusa nimukore subscribe mukore share mukore like kandi na comment ziba zikeneye kugira ngo tumenye aho twakoze ikosa turikosore tuzakuma gutya tugira ngo wenda turi gufasha abantu kandi harimo n'abantu badukurikira tukabona bari kugira ni like nimukore like kabisa inkuru yacu nibo wayikunze ku like turi kumwe rero ubwo turakomeza ariko ikizamini kizamwese igazeti twarayirangije murakoze.
Thank you.